iyo ukunda gusubiramo ikintu cyane ubacyo nibwo buzima bw'umuntu kandi abantu beta bakwita umuneguranye iyo unywa inzoga none nejo witwa umusinzi iyo usambana nubonetse wese usambana none nejo witwa indaya si ikintu gikomeye Paulo yaravuze ngo kwishushanya n'abiki gihe hari ukwigana ukigana ibizima ariko ari no kwigana byitwa kwishushanya donc wowe uhari ukuri hari ibintu wiyumvamo uteme twongeye kuba ikaze mwese abakurikiye mama Charlene official umugisha w'Imana ari kukomeze kubana namwe kandi amahoro y'Imana akomeze kuba muri mwebwe aho mugiye muri hatandukanye rero reka dutangiye tubasuza ku mpande zose z'isi mugiye murimo reka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe dufite umwigisha agiye kutuganiriza mu ijambo ry'Imana ariko mu gice twageneye urubyiruko gifite izina cyangwa se gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo tegura imbere yawe rero reka dutangire tumwakira muri aho neza yego muriho yego Yesu nashimye Yesu nahimbazwe cyane turabakiriye rero kuri mama Charlene official murakoze cyane reka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe reka dutangire mwibwira abantu rero munasenga kugira ngo ibyo tugiye gukora muri kano kanya naba ari twebwe ahubwo ijambo ry'Imana ariryo riza kutuyobora murakoze cyane amazina yange nitwa Evangelist Nshimiyimana Gedeon abenshi musanzwe mumenyereye ku bindi binyamakuru bitandukanye yego uyu munsi rero Imana inkingura umuryango kugira ngo nanone nganire n'urubyiruko na bene data mukunda gukurikirana mama Charlene official ndizera ko subwa mbere mumbona hirya no hino kandi ndizera neza ko Imana ibuduhana umugisha reka rero dusenga Imana hanyuma dufate ijambo ry'Imana rituyobore kuko mbere na mbere Imana turagushimiye mwami Yesu amen tugushimiye urukundo rwinshi dukunda tugushimiye ko ari ukomeje kubeshaho abantu bawe mu bihe nk'ibi bikomeye bya COVID-19 ukomeje kwigaragaza kandi nanone tugushimiye ko nawe udushoboje ukaduha umwanya ngo twongere tuganire n'urubyiruko tuganire n'abakurikiranye iyi cano umuntu wese mu rwe ruhande mwami umuhereze kunguka kandi izina rya rikomeze kubahwa mu izina rya Yesu amen nkuko nari mbibabwiye ko ijambo ry'Imana ari ryo muyobozi bantumira bambwiye ko cyari igice cy'urubyiruko kugira ngo turebere hamwe uburyo twaganira n'urubyiruko narwo rukabamo abakristo nyahunda kubona iki kintu abantu benshi bakunda kukibazaho bakibaza impamvu abantu benshi bakunze kwizerwaho ko bakijijwe ari abantu bakuze rewe njya mbibona amatorero n'amadini amwe namwe nta nagira ikizera abantu bakiri batoya cyane nk'umuntu utarashaka ugasanga ntibashobora kumuha inshingano zimwe na zimwe niyo basengera ahantu ugasanga iyo harondowe ibyaha bijyanye n'ibyaha by'amarari y'ubusambanyi n'ubusambanyi bishakiye mu rubyiruko donc ugasanga abantu batarashaka bahura n'ishyano rikomeye rero byatumye ntekereza ngo uyu munsi mbabwire ko bishoboka ko umuntu ukiri mutoya yakizwa bishoboka ko umuntu urubyiruko yakizwa nge tuvugana nonaha subuhamya nje kubaha ariko kuva mu bwana bwanje nakuriye mu nzu y'Imana nagize umugisha mvukira mu muryango muzima wubaha Imana umuryango mwiza w'abakozi b'Imana ndahakurira kugeza none ndi umukristo ndi umugenzi ujya mu ijuru ndanezerewe rero ndeka mbihamiririze kuko njyewe urugendo rw'ubuzima nabaye n'umurezi w'ishuri ryo ku cyumweru imyaka myinshi hanyuma ndera abantu bakiri bato mbarera urubyiruko ndabizi ko umuntu ashobora gukizwa ari urubyiruko rero uyu munsi ndashaka kuza kuvuga kutuntu dutandukanye ariko nshingiye kukureba niki umuntu w'urubyiruko asabwa kugira ngo ashobore gukizwa nyine ashobore gutsinda imyaka psychology yita ko ari imyaka y'umwijima imyaka y'ubuhujiji n'ubuhumyi
kandi nabandi bantu bose bareba bakavuga ngo uyu muntu ageze mwirera ribi uyu muntu yabitsinda ati reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Paul yandikiye abaroma ibice byawo 12 turasoma umurongo wa mbere hanyuma tugeze ku murongo wa kabiri ntacyo andi magambo menshi turongera tutera no mu ndi bitabo dusoma ijambo ry'Imana turi tugenda tureba iki Imana ishaka ko twumva haranditse ngo nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye kandi ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen rubyiruko bene data bakunzi ba mama Charlene official reka mabwire ikintu kimwe gikomeye kuri aya magambo dusomye Paulo yandika uru rwandiko arwandikira abaroma yarubandikiye ashaka kubaganiriza ashaka kubereka ibijyanye n'imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo buriya rero iyo umuntu akijijwe hari imibereho yindabamo gukizwa ubwabyo no kugira indi identite donc kuvuga ngo nakijijwe biravuze ngo nabaye umwana w'Imana ubusanzwe ntarakizwa hari irindi barura burya ryari bumfate ryonyine nkavuga ko ndi umwana wo kwa runaka na runaka ariko iyo dukijijwe tugira indi identite tukavuga ngo turabana b'Imana nuko rero abandikiye arababwira ngo nuko rero ndabinginga bene data kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu kandi imibiri yanyu muyitange ibaye ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana naratangaye cyane abantu babajene abantu bakiri batoya abantu b'urubyiruko bakunda kugira ikibazo cyane kijyanye no kudasobanukirwa ikintu kitwa gutanga imibiri yabo ikaba kandi bitambo reka ndashaka kubanza kuvuga igitambo icyo icyari cyo uko bibiri igende kivuga igitambo cyari gitandukanye n'ituro kuko igitambo icya mbere cyararobanurwaga kikarobanurwa mu bindi bintu kigashimwa Imana ishimwe bifite icyo bishushanyije ijambo ry'Imana rivuga ngo abo yamenye kera abo ngabo yarabatoranije abo arabahamagara biravuze ngo iyo winjye mu buzima bwa Gikristo ubutoranijwe mu bandi bantu benshi biravuze umuririmbyi wa gatanu mu gakiza yaririmbye aravuga ngo mu magana menshi y'abanyabyaha Yesu yantoranijemo ngo mbishutiye aravuga ngo narabohowe none ndamuririmbira reka mbabwire ikintu gikomeye bajene bene data mujye mumenya iki kintu gikomeye ntabwo watoranirijwe ikindi watoranirijwe kugira ngo wowe uhinduke igitambo Imana ishimwe. Hanyuma rero icyakabiri cyabaga ku gitambo. Igitambo cyamaraga gutoranywa byanze bikunze kugira ngo kibe igitambo kiri bupimwe ko ari igitambo nyine kitwa igitambo nuko habonegagaho ikitwa urupfu rw'igitambo. Ibi bishushanyije iki? Bishushanyije ko iyo umuntu ashatse kuba mu mibereho ya Gikristo akwiye gupfa. Nimvuga gupfa tumuze kubyakira ngo muvuge ngo ubwo nyine ngo mushatse kuvuga ko ngo abantu bazajya mu ijuru cyangwa bazitwa ko bakijijwe batabarutse mwe tujye tuvuga ko abantu batabarutse bakavuga ibigwi byiza oya abajene bijya bishoboka ko umuntu ashobora gupfa agapfa ku busambanyi agapfa ku buhehesi agapfa ku bwibone agapfa ku bweskoro agapfa ku buryarya ibyo bintu birashoboka rwose umuntu Imana ikidushaka nk'abajene iki Imana ishaka ku bajene hamagara none ni ukugira ngo bapfe umuntu reka mbabwire ikintu gikomeye buriya iyo umuntu ataragira uburyo bwo gupfa ngo apfe ku mirimo ya kamere apfe ku ngeso mbi uyu muntu agatima ke buriye gahora kare hareha ni nacyo kintu cyatumye abajene babibazaho kuko barakizwa none ariko ugasanga agatima kabo karacyari hareha umuntu ugasanga ni umujene yitwa ko yakijijwe ariko nubundi ugasanga hari utugeso akigenda buri mwanya tw'imirimo ipfuye tumuranga ibyo rero ni ibintu biba bitemewe umujene mwiza akwiye gupfa hanyuma rero reka nivugira umurongo wa kabiri cyane aravuga ngo mureke kwishushanya n'abiki gihe reka mbabwire
umuhanga n'ibintu bitunze isi abajene ni byiza kubaganiriza ibi nkabibabwira ubu ngubu ikintu gitunze isi cyangwa ubuzima bw'isi gubatse ku kintu kimwe cyitwa repetition kabiri kwigana kugira ngo yendamuze kubyumva cyane buriya iyo repeti ikintu cyano bacyo reka mbivuge yenda mitsindagire mu byumve cyane iyo ukunda gusubiramo ikintu cyane ubacyo nibwo buzima bw'umuntu juste iyo mu buzima bwawe ukunda kuvuga abandi bantu abantu beta bakwita umuneguranye iyo unywa inzoga none nejo witwa umusinzi iyo usambana nubonetse wese usambana none nejo witwa indaya sinzi niba ndi kubisobanura ku buryo mu byumva ariko ndashaka kubabwira ngo repetition iki kintu donc cyabaye habitude ubuzima bwawe ukagihoramo iki kintu witwa cyo isi kiguheraho izina byanze bikunze ubu none tujya twitwa abakozi b'Imana tukitwa abapastoro n'ibindi kubera imirimo batubonaho yo kugabura iby'Imana iyo babonye ubigabura kenshi witwa pastoro ntabwo bisabye indi formule y'imihango gusengerwa n'ibindi oya icyo gusukoze kiguhereje izina mvuga iki se reka mvuga ikindi iki kintu cyakabiri kindi nababwiye kitwa kwigana nicyo kintu gikomeye kigenga ubuzima bw'abantu kwigana uyu munsi wa none abahanga mu kwigana bo bagira uburyo na mesure bajya bagenderaho bagatangira kubitoza abana bakiri batoya abana burya muzababona iyo bakiri muri ya myaka yo hasi aje yo guturuka kuri ibiri kugera memo hari n'abagenda bakarenza irindwi baba bakiri mu tuntu two kwigana utuntu twinshi iyo urebye rero impano y'uriya mwana ushobora kumenya uyu mwana icyo ari cyo ikintu cyitwa kwigana rero nacyo ni ikintu gikomeye ku rubyiruko ariko noneho reka mbabwire ikintu gikomeye Paulo yaravuze ngo kwishushanya n'abikigi hari ukwigana ukigana ibizima ariko ari no kwigana byitwa kwishushanya donc wowe uhari ukuri hari ibintu wiyumvamo utemera ariko ukabikora reka mbaho urugero hari umuntu mwahura mu nzira abantu bakamwita indaya ariko wa mubaza akakubwira ko atari indaya kubera iki hari ibintu yishushanyije nabyo donc ibyo yishushanyije nabyo kwishushanya ni iki ntabwo uyu muntu ari ibyo mu byukuri uyu muntu sindaya ariko ibyo ibyo ari kwihindura ibintu by'uburaye donc umuntu bahura n'abantu bamureba bakavuga ati ariko se ubundi uyu muntu dukurikije ukuntu tumureba uyu muntu ko twaba tubona uyu muntu yaba ari umuntu yenda se w'indiscipline kubera iki barebye uburyo yihinduye kuri we haba ku mubiri cyangwa n'uburyo yambaye n'uburyo ameze bakamureba bakabona nyine niko ameze ariko ndashaka kubabwira bene data ngo muhinduke rwose nicyo kidukwiriye urubyiruko rero nashatse gutsindagira ko bishoboka ko umuntu yakizwa nikiro kibishoboza abantu abantu babishobora iyo batunze umutima w'ubwenge buriya ndashaka kubabwira ijambo ry'Imana icyo ribivugaho iyo durebye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yakobo ibice bitatu reka nyifashishe kujya muze kubyumva umurongo turasoma umurongo wa 17 aravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza ntiburobanura ku butoni kandi butagira uburyarya dore karakteri zirindwi nizo nshaka gusorezaho karakteri zirindwi zikwiye kuranga umuntu utishushanya n'ab'iki gihe rubyiruko uyu munsi nshatse kubahereza gift ni muyigenderaho izabafasha kugera kuri hanyuma nimutemera kuba muri uyu murongo wo gutunga ubwenge buva mu ijuru muzatunga ubumenyi mutunga amadiplome umurundo ariko musange n'ubundi imbere y'abantu mugihinyurwa muri abaswa igishobora gutuma umuntu atunga ubwenge abantu bose nabo bakemera ko uyu muntu afite ubwenge nuko akwiye kwifuza ubwenge buva mu ijuru rero ubwenge buva mu ijuru bufite ibintu birindwi biburanga icyambere nuko ubwenge buva mu ijuru bwabwo buraboneye
ndashaka kuvuga ijambo ryitwa kubonera ubwenge uva mu ijuru biravuze ngo ubwabwo nubwenge bufite mu bwabo gukiranuka nubwenge ubwabwo bwibutsa umuntu kuba mu buzima bwubaha Imana kandi kuba mu buzima bwumvira Imana ijambo rya kabiri ubwenge buva mu ijuru batubwiye ngo irya mbere baraboneye irya kabiri nubw'amahoro ubwenge buva mu ijuru nubwenge bw'amahoro njya ntangara cyane rubyiruko gusanga umuntu yitwa ngo ni umukristo ariko ugasanga arabica bigacika ni umunyamivurungano muri famiye ni umunyamivurungano ahageze hose ngahageze hose ahageze hose donc ubwenge buva mu ijuru umuntu urubyiruko ubufite iyo ageze n'ahantu hatari hari amahoro hazana amahoro reka mbabwire ngo mwarubyiruko mwe mufite task nini yo kuzanira isi amahoro uko isi mwayisanze ntaba ariko muzayisiga reka mvuge ngo mwarubyiruko mufite task ikomeye yuko iyi si kwiye kubona amahoro bibavuyeho mwirinde rero ikintu cyose cyababuza amahoro cyangwa kibuze nabo mubana amahoro n'inshuti zanyu amahoro icya kabiri nuko ubwenge buva mu ijuru ari ubwa amahoro icya gatatu n'ubwenge bw'ineza Imana ishimwe ubwenge buva mu ijuru n'ubwenge bw'ineza ariko hari aho mwabonye ukabona umuntu afite ukuntu asubiza agasubizanya imvugo utamenye iyo ari yo ikintu abantu bamubwiye donc akagusubiza nabi donc uyu muntu yajya kuvuga ukumva amagambo ye rwose abwiye abantu ntabwo ari amagambo aryoshye donc urubyiruko nimushaka ineza abantu babaruhukireho n'ukuri birababaje biteye agahinda kubona urubyiruko atari rwo rugushakirwaho umuti kandi ari mwebwe abantu mwitwa ko mujijutse mwiga mugira gute mukwiye kuba abantu nibura abantu nashakiraho ibintu by'ineza umuntu wabuzi neza akavuga ngo ubwo mbananye na runaka tunganye imyaka w'umujene ku gihe cyanjye ngiye kugubwa neza ngiki kintu kindi kigize ubwenge uva mu ijuru ikindi gikomeye nshaka kubabwira nuko ubwenge buva mu ijuru bwemera kugirwa inama rubyiruko bajene mwene bene data umujene utemera inama umujene utemera ko bamuhugura umujene utemera iby'abantu bamusaba gukora kugira ngo akundare abeho neza akabasuzugura yitwaje impamvu zitanafatika uyu mujene rwose naho yagira amadiplome naho yagira amafaranga naho yagira iki ababuze ikintu kitwa ubwenge kandi ubu bwenge n'ukuri reka mbabwire umuntu ubutunze naho yagira imyaka ijana abagikeneye inama z'abantu kugira ngo rero muzakomere muzagere kure reka mbabwire ngo dore gift nziza mujye mwemera kugirwa inama kandi abantu nibakubwira ngo iki kintu ni kibi nawe kigenzure kandi ukigenzurana ubushishozi n'usanga kuko ari kibi ntukazane ibisitaza imbere y'abantu hanyuma ikindi aravuga ngo bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza ubwenge buva mu ijuru bwuzuye ikintu cyitwa imbabazi n'imbuto nziza mu yandi magambo burababarira bugira impuhwe donc kandi kindi bugira n'imbuto nziza reka babwira akantu kamwe bajene sinabura kukavuga hari ukuntu abajene bagira imbuto nako bagira imbabazi ziherekejwe n'imbuto